Bye kaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya BTN TV uyu ni umwanya tugiye kubageza amakuru mu Kinyarwanda ku buryo burambuye tariki 11 mutarama 2020 turaza kugaruka ku ngingo singenzi ikurikira kuri uyu wa mbere rero umwe mu rubyiruko rukora kampani ya Airtel rwakoze ibisa n'imyigaragambyo ku cyicaro gikuru kubera kutishyurwa naho nyakabanda mu rugo rw'umuturage habonetse igisasu cyo mu bwoko bwa grenade ruhango muri Sagorita imyaka 20 yitabye Imana yehuje umuti wica udusimba tw'imyaka nyuma yo kurwana n'umugabo we naho hanze y'u Rwanda mu gihe buri minsi itatu gusanga muri Uganda amatora y'umukuru w'igihugu Facebook yafunze konti z'amwe mu bayobozi bari mu ishyaka rya NLM naho inzego z'ubuzima mu gihugu cy'Ubushinwa tariki ya 11 mutarama mwaka 2020 zatangaje ko umuntu wa mbere yishwe na COVID-19 mu mujyi wa Wuhan uyu munsi itariki 11 mutarama mwaka 2021 umwaka urashize umuntu wa mbere yahitanwe na COVID-19 dufite n'amakuru avugwa muri siporo aza kwibanda ku ikipe y'igihugu Amavubi Bahaye ikaze muri aya makuru mugiye kugezwaho nanjye Karera Kayihura ndi kumwe ntwazi zo kubanga bw'ibyuma aya makuru yacu kandi unayasanga ku rubuga rwacu rwa YouTube ari rwo BTN TV Rwanda dutangira n'amakuru yacu umuturage witwa Rudahonga Emmanuel atuye mu mudugudu wa Karamba kagari ka Karitutu umurenge wa Muhazi mu karere ka Rwamagana aravuga ko ahangayikishijwe n'umuvu w'amazi uturuka mu kigo cy'ishuri cya Nyarusange ukomeje kumusenyera inzu z'akarere ka Rwamagana avuga ko butari buzi by'ikibazo ariko ko bugiye kugerageza kugikemura Yusuf ubona bagenda Uyu muturage Rudahunga avuga ko amaze igihe kinini asaba ubuyobozi bw'iki kigo cya Nyarusange ngo gifate amazi agiturukamo kuko ngo atembera imbere y'amazu ye bityo ngo agasenya andi mazu ari inyuma yawo ibyo avuga ko bigiye gutuma adakomeza kubona abakodesha izi nzu kubera ko harimo izinjiramo amazi aturuka muri iki kigo Ikibazo mfite ni cy'amazi y'ikigo atemba aza akansenyera kandi nkababwira nta bufasha babasha kuma kamaza aransenyera buri munsi nkamenyesha namenyesheje mudugudu menyesha gitifu akagari menyesha na gitifu umurenge kuko ngerageza kurwana nabyo ariko bimaze imbaraga zanjye zimaze kunanirwa amazi atemba za ni menshi nta bundi bushobozi mfite bwo kuyarwanya batamfashije iyo ngerageje kuvugisha ubuyobozi bw'ikigo barambwira turagerageza arambwira turagerageza kandi mu gitondo bwacya nanone ugasanga bigenze kwa kundi bigenze kwa kundi Kuba abakodesha izi nzu ngo bakomeza kuvuga ko zibabangamiye kubera ko ngo iyo imvura iguye amazi yinjira muri izi nzu ni kimwe mu byo avuga ko ngo bikomeje gutuma abapangaye bamubwira ko batashobora gukomeza gukodesha muri izi nzu ari n'ahera asaba ubuyobozi kumufasha gukemura iki kibazo birambangamiye cyane kuko umupangaye niba nijoro araradaha amazi bukamukeraho ayadaha mu nzu arwana nayo ujya kureba ugasanga ni ikibazo gikomeye ntabwo mupanga yakongera ngo ajye mu nzu yawe nangwe se yongere kuyibamo ubusanga ari ikibazo icyifuzo cyanjye cyo nabahamagariye nagira ngo mudukorere ubuvugizi turebe uburyo iki kigo cyabasha guhagarika amazi kuko biratubangamiye cyane ku rwego rukomeye ubwo twageraga mu buyobozi bw'iki kigo cy'urwunge rw'amashuri cya Nyarusange umuyobozi w'iki kigo kidukubita amaso yavuze ko atavugana natwe bitewe n'uko ngo ubushize yaduhaye ikiganiro ku mpamvu z'uko yirukana abanyeshuri bazira ko badatanga amafaranga y'ifunguro ibyo we yahise atubwira ko twamusebeje icyakora ubuyobozi bw'akarere ka Rwamagana buravuga ko butari buzi by'iki kibazo ariko ko bugiye kohereza itsinda ry'ubuyobozi bw'umurenge kugira ngo bugikemure nk'uko Umutoni Jean umuyobozi w'aka karere wungirije ushinzwe imibereho akaba umusigire ushinzwe iterambere ry'ubukungu bitangaje BTN TV ku murongo wa telefone yewe ntago icyo kibazo ntize ntago yacyembwiye ariko turakurikirana tumufasha ntago yasenyerwa n'amazi duhari kugira ngo twakurikirana tukabihuza n'ubuyobozi bw'ikigo nawe tukarora uburyo uko ayo mazi ameze nimba ari umuyoboro wenda nka rigori akenewe kugira ngo tudeziye numva atari ikibazo cyatunanira turagikira mu buryo ariko reka mbwire nka landi manager ku murenge na ESC bandebere ubwo turamenye igihe bya fata ariko ndumva kuyoza amazi ibyo bitaba bikangaje ariko icyangombwa kirakemuka ni ikibazo uyu muturage avuga ko akomeza gusaba ko washyirwaho uburyo amazi aturuka muri iki kigo cya Nyarusange yahabwa umuyoboro adatembeye mu rugo rwe ngo yangize amazu ye ibyo avuga ko ari kimwe mu bikomeje kumuhangayikisha Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana Akoze cyane Yusufu kuva mu karere ka Rwamagana ho kuri uyu wa mbere kandi rimwe mu rubyiruko rukora kampani ya Airtel rwakoze igisa n'imyigaragambyo ku cyicaro gikuru ku isosiyete aho bavugaga yuko bamaze amezi agera muri atanu badahabwa amafaranga yabo icyo basaba nta kindi no kwishyurwa umushahara wabo urimo ingabo nziza rakomeye
Kuri uyu wa mbere mu masaha y'igicamunsi rimwe mu rubyiruko rukorera kampani ya Airtel rwakoze igisa nk'imyigaragambyo ku cyicaro gikuru cy'isosiyete gerere mu murenge wa Remera aho bishyuzaga amafaranga yabo bakoreye ngo dore ko baheruka amafaranga mu kwezi kwa gatanu umwaka ushize nk'uko abatwaganire bagiye kuba babigarukaho kwebwe saa mbiri n'igice twari turi aha ngaha twagerageje no kuvugisha n'umuyobozi umwe ahamagara n'abandi bayobozi bandi bakorana noneho aratubwira ngo nitwitoranyemo abantu bagenda bamubwira ikibazo dufite ibibazo dufite byose babikemure ariko twagezeyo batwima uwo mwanya banga kumva ibyacu batubwira ngo nitugende ngo kwigaragambya hano mu gihugu cy'u Rwanda ngo ntago byemewe ngo nidutegereze ngo sisiteme yarapfuye tukibaza ukuntu yapfuye kandi abandi barahembwe bikatuyobera mbese ni ukutaduha agaciro nk'abakozi kandi twarabakoreye ni imishahara yacu turimo kwishyuza nta kindi mu kwa gatandatu nikorera ariko nahembwa ngo mu kwa gatandatu twagizemo ikibazo habayemo ngo ibibazo niko batubwiye ngo twarakoze tumaze gukora simukadi zacu baza kutubwira ko ngo bazishyize ngo mu bintu bya macandi muri ibyo bintu bya macandi bajya kuzishyiramo ntibigeze babitubwira bagiye kubona tubona simukadi bazishyizemo wayo ujya kuri konti yawe wacekinga konti yawe ngo urebeho ntibyemere bakakubwira ngo urimo uri macandi iyo macandi rero bajya kuyidushyiramo ntibigeze badusobanurira ngo batubwire ngo macandi ikora gutya na gutya birangira gutyo itariki yo guhembwa tukiri muri ya macandi ntitwahembwa ukuntu mbayeho n'ubundi baracyanyiba ntabwo kugeza no munsi mpembwa no mu kwa cumi n'abiri ayo mu kwa cumi n'abiri nawe sinahembwe ubu niyo tuvugana ayo mu kwa gatandatu twari twayaretse turayabarekera turabyihorera turabizibanganya turabyihorera uko twabonaga ikintu twagira ngo badufashe turashaka ko baduha amafaranga yacu yo kwa cumi n'abiri nta kibazo rwose twaje kwishyuza ni ibigaragara kuva ku wa gatanu ku wa gatandatu ku cyumweru bamwe barabahembye noneho twebwe twaje tugera mu kazi baratubwira ati barabahembye abandi nk'ubu ngubu nafata ko batwambuye kuko iyo umuntu akoze agomba guhembwa ariko nk'ubu ngubu hari nk'amafaranga twakoreye mu kwezi kwa gatandatu barangije igihe cyo kuduhemba simukadi zacu barazifata bazikura muri Airtel Money turishyuza kugeza n'uyu munsi icyo kirarane nkange baracyakimfitiye hari amafaranga y'ukwezi kwa cumi n'abiri bagomba kumpemba nk'ubu ku mugoroba nagiye kubona mbona bampaye amafaranga 95 bagombaga kumpa amafaranga arenga 200,000 bakomeza bagaragaza icyo bita akarengane bakorerwa n'iyi sosiyete bagasaba ko bakagombye guhembwa ngo dore ko baba bakoze ni ukuvuga ngo twebwe icyo twifuza ni uko mwadukorera ubuvugizi noneho tukaba twabona imishahara yacu natwe tugakora akazi neza kuko iyo dukoze neza nabo bakaduhemba neza dutera imbere tugateza n'igihugu imbere nawe nk'umunyamakuru uri umukozi iyo umukoresha wawe ataguhembeye igihe hari imishinga uba warapanze igenda itindira ubuzima bwawe bugenda busubira inyuma aho kugira ngo guteze imbere ahubwo turabona twebwe abantu bagenda bagira bate badufasha gusubira inyuma icyo twifuza ni uko ibintu byakemuka tukajya dukora bakaduha ibyo twakoreye nta kindi ikibazo muri Airtel kiracyarimo itariki yo guhemba iragera bakakubwira ngo hajemo ibibazo ngo byafeyeringa ese bifeyeringa kuri bamwe abandi ntibifeyeringa urumva n'uvuga ngo twebwe biratudindira haza nyine kuko tuba tutahembwe tugakomeza gukorera muri Airtel nyine n'uvuga ngo tuba dukorera ubuntu kuko turakora inyungu zacu ayo twagahembye bakayajyana twagira ngo mudufashe noneho nk'ejo bundi mu kwa cumi n'abiri simukadi zacu barazifashe bazisiba muri Airtel Money hari amafaranga duhembwa mu minsi 15 ukwezi kutararangira simukadi zacu bazisiba muri Airtel Money bamaze kuzisiba muri Airtel Money baza kuzatubwira ngo barahembye tubwiye se amafaranga mwayahaye nde ko simukadi zacu mwari mwazisibye muri Airtel Money ayo mafaranga mwayahaye mwa ngo bazisibye muri macandi bamaze kuzisiba ayo mafaranga ntitwayabona nyuma yaho biza kurangira tutayahembwe tuvuga ati se amafaranga tutayahembwe ayo mafaranga yagiye hehe tutayahembwe amafaranga ajya hehe asubira muri Airtel hejuru asubira hehe cyangwa n'abayobozi bacu bo hasi bayarya nk'ubu ngubu ni ingaruka nyinshi cyane hari ingaruka zo kuba aho tuba ducumbitse tuba twarahaye ba nyiri ibyondo itariki yo kubishyura ikarenga ni ikibazo kiba gikomeye cyo kuba batubwira itariki ya nyayo tukavuga ati ni iyi ngiyi itariki bose nyiri ibyondo nawe tukamubwira ni iyi ngiyi akabimenya byose ku buryo nta ngombamizi bizazaho nyuma yazo ubwo aba bakozi bavuga ko uwitwa Nadine yari ushinzwe kuba yabahemba ku murongo wa telefoni tuvugana nawe yahakanye ko ari ubishinzwe adusubiza mu magambo yagira ati ndumva uhamagaye nimero itari yo ngewe ushinzwe aba ejenti bakuba bo baguhaye izo informasiyo bakaba bari ku kazi yewe ntabwo nabimenya pe
nta information fite. Mugiye abakozi ba Airtel badahembwa mu minsi ishize nabwo hagaragaye abakorera company ya MTN bashiraga amajwi abejuru bafite ikibazo nk'iki ngiki. Hakibazwa abakozi bakorera ibigo by'itumano bazakemurirwa ibibazo byabo bikakuyobera. Eka tuve mu mujyi wa Kigali twerekeze mu karere ka Kamonyi aho hari umuryango uvuga ko ubangamiwe n'ibirombe bihakikijeho amazi yose wamanukira mu mirima akayangiza abanyibirombe bo bavuga yuko itangazamakuru ridakwiriye kubaza iby'ikibazo ko bafite aba bagenzura kandi muri abagenzura itangazamakuru ngo ntabwo ribarizwamo. Celestine Resha mukora akomeza. Numwe mu muryango w'abaturiye birombe bere mu renge ya Rukoma mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Uyu muturage avuga ko ngo akomeje kubangamirwa n'ibi birombe aho ngo murima we ndetse nakura umusaruro wundi uzengurutswe n'ibi birombe, agasaba ko arenganurwa amazi yose kuko amanuka ayangiza umurima we. Avuga ko ntako atagize ngo abwire ubuyobozi bw'ibi birombe ariko ntacyo bubikoraho. Ngansarura nyine ntago habazwe nyine dore aho ngaho haruguru hateye ishyamba niho nyine nimutse n'iryo shyamba mbese muri makeya n'iryo ishyamba n'iryamba wasigaye hagati y'ibirombe se none se nagira gute ko ariho nshakira icyo kurya nabigenza gute niba naratuye ahantu mu mudugudu nta kintu mfite mpabona cyo kurya ariko ubu butaka bwasigaye gushakisha mu kitunga abana nanjye kikantunga. Ubwo urifuza iki kugira ngo wumve bimeze neza? Njyewe se nyine byaterwa n'ubushobozi umuntu afite, wenda ashaka kwacukura nk'izo tini yaza tukavugana wenda nkajya kwishakira ahandi kuko nta mwima kugira ngo yicukurire yishakire. Njyewe se ko nta bushobozi mbifitiye ariko haje ufite ubushobozi yaza tukumvikana hose hasigaye akangurira nkajya kureba aho izo tini zitari hagura. Uretse ikibazo mfite ni ikibazo cy'amazi acaho ngaturuka muri iyo kampani ye. Nyuma y'aho dutangarije ibi ku murongo wa telefone twavuganye n'uwitwa Mugabo nyiri ibi birombe. Uyu witwa Mugabo mu ijwi ryo kwiyendura ku banyamakuru avuga ko atari abagenzuzi we ntacyo bamukoraho. Kuri telefone mu magambo menshi amwe muri yo yagize ati: ushinzwe akazi k'ubunyamakuru hari abagenzuzi bashinzwe kugenzura ibirombe barahaje mingi urumva azajya atanga ikirego ngira ndaga nk'uko yandize mbere. Umurimo usigayemo yanze kuwuvamo imvura rero igwamo igakushumura ntabwo arenge utegeka imvura ngo kugira ntabwo kuba imingoti ninge uzaba ku mucuko w'imingoti amazi ava mu birombe byawe niko avuga we ava mu birombe byanjye sefesite ava mu birombe byanjye niwe utuye hariya wenyine ava mu birombe byanjye. Ok sawa urakoze cyane. Akenshi ngo kubera ko aba bantu ngo babaziranye cyane n'inzego z'ibanze bafitanye ubucuti bwihariye ibi bigaragara Kamonyi kandi nk'uko amwe mu mashusho anabigaragaza. Iyo urebye imikorere y'ubu bucukuzi nuko ubwabo ku bijyanye n'amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 bari hafi ya ntayo kuko nta gukuramba agapfukamunwa kwegerana ni ibisanzwe. Bimwe mu bigaragaza ko kuba baziranye n'aba bayobozi ntacyo biba bitwaye na mpamvu abaturage bahohoterwa. Mu murenge wa Rukoma wa karere ka Kamonyi mu majyepfo Rwanda nari Sarasa na Yurusha Maboko BTN TV. Mu bandi baturage batabaza harimo abakuru bacururiza mu isoko rya Nyarugenge aho batabaza bavuga yuko bari kwishyuzwa amafaranga 100% byayo bari basanzwe bishyura mbere ya COVID-19 mu gihe bavuga ko bakora iminsi 15 gusa. Papi Ndahiro arakomeza. Ingaruka nyinshi kuko nubwo ngubwo twitanga tukaba twakwishyura ayo mafaranga yose ntabwo tuba twayakoreye 180 ntabwo wayakorera mu minsi 15 mu kwezi ntabwo wayakore n'undi ni ukudushyira mu gihombo kinini cyane. Ni impungenge zigaragazwa n'abakorera ubucuruzi bwabo mu isoko ry'akarere ka Nyarugenge aho bavuga ko ngo kuri ubu bazigarijwe n'amafaranga bishyuzwa y'ubukode ngo bishyuzwa amafaranga 100% ku bibanza bari basanzwe bakoreramo mu gihe bakora iminsi 15 mu rwego rwo kubahiriza amabwiriza y'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19. Nubwo abo bacuruzi bahuriye kuri iki kibazo cy'amafaranga 180,000 bishyuzwa kuri ubu ngubu bamwe bavuga ko ngo bamaze gufungirwa ibibanza byabo ku buryo badashobora kuhakoza ibirenge. Icyifuzo cyabo ngo nuko bakabaye bagabanyirizwa amafaranga y'ubukode bishyuzwa kuri bino bibanza nubwo kugira ngo ubone ukuvugisha bibe ikibazo cy'ingutu ngo kuko uvuganye n'itangazamakuru atotezwa ndetse akanirukanwa muri iri soko. Umwe mu bacuruzi bemeye kuvugana natwe mu buryo bw'ibanga yatugaragarije agahinda barimo guterwa n'aya mafaranga barimo gusabwa ibyo bafatwa nko konkwa imiti. Ni ukuvuga ngo ikibazo dufite twebwe nk'abantu bakorera mu isoko ikibazo cy'ubwishyu pe batwikiza amafaranga menshi kandi tutayakoreye
urabona bishyuza ijana ku ijana kandi dukora 50%. Wanagenda ubashyiriye make akavuga ati ibyo ntabwo bishoboka, turasaba yuko mwanyenda mukishyura. Nk'ubu mwanjye banyingiye mu gukinga, nagiye mbabwira ati mureke mbaha iminsi nzishyure kuwa gatanu mbengabanyije amafaranga. Navuga ntabwo bishoboka, mugende mwishyure. Tukibaza niba COVID yaragize ingaruka ahantu hose, birazwi ko wenda nabo bagira bakoroshya igihombo tukagisangira, bakaba batugabanyiriza imisoro. Nk'uko mu mezi atatu twishyura 180, tukaba twakishyura wenda nk'ijana na 20 akadukuraho ukwezi, ko tuba twakoze amezi abiri adashyitse. Icyo kivuzo twagira ngo twebwe mwe mwadukorera ubuvugizi, niba tujya kureba manager w'isoko tugasanga bakatubwira ntabwo yaboneka, umukozi wabo akavuga ko bidashoboka ko batugabanyiriza. Twe ni ikibazo dufite, dufite ingaruka nyinshi, kuko nubwo ngubwo twitanga tukaba twakishyura ayo mafaranga yose, ntabwo tuba twayakoreye. 180 ntabwo wayakorera mu minsi 15 mu kwezi, ntabwo baba bayakoreye. N'ubundi ni ukudushyira mu gihombo kinini cyane, kandi igihombo tukakibasira nkatwe nk'abakiriya, tubifata cyo twenyine. Ariko kubanyira isoko ntabwo bashaka ko ingaruka zo twazifatanya. Iyo ubwiye uwaje kugukingira ati tuzabigenza gute, barakubwira vamo abafite ubushobozi baze bishyure, we niko batubwira. Niba kwishyura bikunaniye kinga ugende, kwanza bo ntabwo binginga. Ubwo nimubona bibuze muzacururiza hehe? Ubwo nitubona bibuze tuzakinga, kuko n'ubundi twamaje guhomba. Urumva nyine ni kwa gusubira mu mirimo yo mu muhanda no gukora ubuzunguzayi, kandi nabwo butemewe. Twagerageje kuvugana na rwiyemezamirimo w'iri soko inshoza, twamamagaye kuri telefone yirinda kugira icyo adusubiza. Tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyigera busubiza. Ku murongo wa telefone twavuganye na James Rudasingwa uhagarariye abacuruzi mu murenge wa Nyarugenge, nawe akimara kumva ikibazo imiterere yacyo umva igisubizo yaduhaye. Ko buri muturage wese ushaka kuvugana natwe agendwaho n'abambaye sivili bashaka kumva icyo ashaka kuvugana n'itangazamakuru, abakarani bagashyira amajwi yabo hejuru bavuga ko ibingibi bitoyise ni n'agahinda. Nicyo bahero basaba ko urugaga rw'abikorera PSF ndetse n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali n'akarere ka Nyarugenge bakabaye batabara. Ngo bitabaye ibyo, hazaba umubare mwinshi w'abakorera ubucuruzi bwabo mu muhanda mu gihe bari batangiye kwiteza imbere. BTN TV mu isoko ry'akarere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Kudafata no kutayobora amazi y'imvura ni imwe mu myitwarire ituma tugira ibibazo by'ibiza, bikadusenyera inzu, bikangiza n'indi mitungo. Ni muri urwo rwego Minema ishishikariza abantu bose gufata amazi y'imvura ukoresheje ibigega n'ibindi bikoresho, gushyira imireko ku nzu mu rwego rwo kuyobora amazi ava ku mabati, guca no gusibura imiferege iyobora amazi, ndetse no guhoma neza inzu kugira ngo amazi adacengera mu nkuta. Amaganza ngaho mbi ibiribwa mu byiciro bitatu hakurikijwe umumaro bifite mu mubiri. Ndabizi ngaho bimbwire ibirinda indwara, ibitera imbaraga, n'ibyubaka umubiri. Ibirayo mu cyiciro mu byubaka umubiri. Oya, biri mu bitera imbaraga ko n'ibinyamafufu. Ngaho mbwire inyama n'ibishyimbo bitera imbaraga. Oya, biri mu byubaka umubiri kuko ni ibikoko bikomoka ku matungo n'ibinyamisogwe. Inanasi ni ibirinda indwara. Ibyo byo ni byo. Nizo rero tuzongera kwirinda ibirayi ngo urashaka ngo inyama nizo zikugabanyiriza ibiro. Ni ukuri ntabwo nzongera kurinda kumenya. Mubyeyi, gabura indyo yuzuye umuryango wawe mu bushobozi waba ufite bwose. Indyo yuzuye igomba kuba irimo ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara. Ku bana bato by'umwihariko bakenera ibyubaka umubiri kugira ngo bakure neza nk'amata, amagi, amafi n'ibindi. Ibirinda indwara nk'umutobe w'imbuto n'imboga kugira ngo batarwaragurika. Abagore batwite nabo bagomba gufata indyo yuzuye kugira ngo umwana atazagwingirira mu nda. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help a Child Rwanda. Wavuga ute ko usobanutse nyamara nta gikoresho n'iki umuntu yasanga iwawe kijyanye n'icyubahiro cyawe? Ko
komera rwose ku ishema ryawe utunga ibikoresho nk'ibi biguhesha agaciro byo muri Silverwood Furniture. Ubwa neza muri comfort intebe nk'izi zo mu ruganiriro zikoze mu ruhuru noze mu buryango musangirire kuri aya meza maze ababasura babashimira ubusirimu nimuna ruhuka kandi muvimvire mu gitanda nk'iki kivura amavunane muri Silverwood Furniture. Ni abasobanutse bagurira ibiramba kandi bitanga umudendezo. Urabona nk'izi garderobe, utu tubati, za cuisinieri, imashini zimesa n'ibindi byinshi original. Silverwood Furniture yivanira ku ruganda muri Turukiya. Silverwood Furniture Limited wadusanga ku Kicukiro muri Gracia House iruhande rwa House Mount Kenya. Muzaye karasera rero iki kinyobwa mutuye kitwe ikosoro. Umugabo kinyoye rwose aho na kanyamuneza. Ariko kandi abasaba ni jambo. Kayitara shaho nyumvira iki kinyobwa niwe uyu mugabo yakivugira ari jambo. Ni ikosora nkanye nkabo muhamye. Ikosora barisanga mu gihugu hose mu butike n'alimentation. Mwizi waza kudusanga aho dukorera inyabugogo mu nyubako nshyashya y'inkunda amahoro Modern Market aharebana na Iwasa. Bakane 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 ipo yose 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 kabisa. Kosora ni ya mbere. Mama ye. Kubindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero 0788 89 12 61. Yamasafuriya yapfumukiraga umunsi umwe akayo kashobotse. Uruganda Giant Utensils rwabazaniye amasafuriya akoze muri aluminiyumu y'umwimerere adafatwa n'umugese. Tugufitiye amasafuriya meza ari mu ngano zose kuva kuri litiro imwe kugeza kuri litiro 17. Aya masafuriya kandi ari mu bwoko butandukanye harimo nka Kia Pot, Giant Pot ndetse na Boxic Pot. Itegereze neza hatagira ukubesha kuko amasafuriya yacu hariho ikirango cyiza cy'agasafuriya gatoya kari mu ibara ry'umukara. Abifuza kugura detail no kurangura aya masafuriya meza mwadusanga mu mujyi munsi y'isoko ahateganye na La Galette umanuka downtown cyangwa se mukadusanga ku ruganda aho dukorera Imasaka kwihara kuri paruwasi ya Masaka cyangwa mukaduhamagara kuri 0786 55 95 25 cyangwa se kuri 0783 23 83 239. Waba uteka ku mbabura cyangwa kuri gaze amasafuriya Giant Utensils niyo gisubizo ukeneye. Aya yaracyariye makuru ku buryo burambuye kuri BTN TV. Tuyakomeza, hari abamotari bavuga ko kampani yitwa Universal Auto Limited itari kubariza zimwe mu ngingo zikuye amasezerano bari baragiranye ubwo bapatanaga za moto. Janvier Kamanzi Semigabo aradukomereza inkuru ku buryo burambuye. Ni bamwe mu bakora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto bagiranye amasezerano yo gupatana moto zo mu bwoko bwa Bajaj na kampani yitwa Universal Auto Limited ngo bumvikanye ko iyi kampani izanabishyurira amafaranga y'ubwishingizi bw'ibinyabiziga ngo mu gihe kingana n'umwaka n'igice mbere y'uko izi moto zibizaba mu buryo bwa burundu. Ngo ariko iyi kampani niri kubahiriza ibikubiye mu masezerano mu kwishyura ubwishingizi nk'uko babivuga. Ni ku kibazo dufitanye na kampani ya Universal Auto Limited yadukopye amamoto, hanyuma amasezerano twagiranye n'uko bagomba kwishyura asiranse n'ibindi byangombwa bindi kugeza amasezerano twagiranye arangiye. Hanyuma tukaba dutungurwa no kubona amamesaje uko asiranse zuriye, naho tukabona amamesaje ahindagurika batwohereza amafaranga kuko ngo azigenda yiyongerwaho. Hanyuma nta nama twagiranye. Twapatanye moto, amasezerano avuga ko Bajaj agomba kuturira ibyangombwa mu gihe kingana n'umwaka n'igice ubwo n'amezi 18. Ariko muri iki kibazo cya corona twaje gutungurwa n'uko ubu ngubu ibyangombwa birashira, wajya kwaka ibindi bakakubwira ko ngo ugomba kubanza kwishyura amafaranga, mbese bayuburiza uko bishakiye. Rimwe bakubwira ngo 27, irindi bakakubwira ngo 42, kuko ndahamya ko ubu ngubu noneho ngo maze kugera muri 43. Ubwo ayo mafaranga rero tugerageje kubaza impamvu badusaba kuyongeraho kandi mu masezerano handitse ko twebwe bagomba kuduha ibyangombwa, yaba ari ubwishingizi insurance assurance, haba na autorisation ndetse na patente, ari kampani igomba kubidutangira. Mukuri usanga kenshi birimo biraduca intege, moto zacu barimo barazitwara kandi bakagutwara moto wari ugiye kuyirangiza. Nkungu niwe wapatanye moto wenda miliyoni 2, umaze kwishyura 1,500,000, ubwo akakwima ibyangombwa
ngo nyuma wajya mu muhanda kubera ko ibyangombwa babikwimye bakaba barayifashe bayifata we abyungukiramo kuko aragenda akayizana akayejo akayigurisha indi miliyoni wowe ukabura ahombye iyo twakwajya mu dukwera ubuvugizi mukuri turimo turarengana niba ari n'ikibazo wenda cyuko ibyangombwa byuriye yakabaye kigaragaza tukicara nuko akanayishyura kuko nubwo ngo biri mu masezerano yuko agomba kuduha ibyangombwa twebwe yitubaza ngo amafaranga y'ibyangombwa ibyango ibinyabiziga nibye sinzi ukuntu wajya kugura ibyangombwa by'ikinyabiziga kitakwanditseho ariko amasezerano nimba avuga ko njyewe mpatanye ikinyabiziga ntabwo nzajya no kukigurira ibyangombwa atari icyanjye ni ukuvuga ngo nyiri ikinyabiziga yisimameye ko agomba kungurira ibyangombwa paka ndangije kumwishyura amafaranga y'ubukode twumvikanye paka ikinyabiziga kibaye icyanjye ntabwo rero niyumvisha ukuntu yahindura amasezerano ngo nuko ibyangombwa byahenze ya mafaranga yiyongereyeho akaza ngiye kuyanyishyuza kandi mu masezerano twakoranye ntabwo yigeze ambwira ko ibyangombwa nimba bizamutse urabona ibintu bizamuka umunsi kundi ntabwo yigeze atubwira ko tuzayongeraho nawe urabyumva ni ibintu byamambata ntabwo bijyanye kandi mu masezerano dufitanye amasezerano yuko igihe moto ikiriye tukiyiveresa mu masezerano dufitanye kagomba kutugurira ibyangombwa byose bya moto twewe mu masezerano ibyo tugomba turabikora ariko ibyo agomba sinzi impamvu adashaka kubidukorera kandi amasezerano tuyafitanye bakomeza bavuga ko iyi kampani ya Universal Tour Limited yakubahiriza ibikubiye mu masezerano nk'uko bayagiranye hagati yabo bombi icyo dusaba kampani ya bajaji nuko yakurikiza ibiri mu masezerano twagiranye kuko nta masezerano asobanutse ndetse twagiranye imbere ya noteri araharagaragara nuko yakurikiza amategeko uko twayasinye cyangwa se niba habayeho impinduka akaduhamagaza nk'uko itegeye nk'uko ingingo yo mu masezerano ivuga ko ikintu kiramutse gindutse kwa ayo masezerano abo kuganira ku mpande zombi bakayifatira umwanzuro icyifuzo rero mwatuvuganira nuko yakirinda kudufatira umwanzuro kandi tutaganiri igihe tutaraganira ngo tubyemeranwe ko yatwishyurira akomeza gutwikira ubwo bwishingizi ku ruhande rwa kampani Universal Tour Limited ku murongo wa telefone twavuganye na Helman Ndayisaba umukozi ushinzwe inguzanyo no kwishyuza yatubwiye ko bumvikanye ko amezi atandatu ya nyuma mu masezerano bumvikanye kwiyishyurira ngo ahubwo ikibazo bahuye nacyo ngo nuko amezi atandatu ya nyuma ngo bahuriranye nuko imisoro n'ubundi bwishingizi bwurijwe aho twakoze amasezerano twemera kwishyura ni ukuvuga ngo mu gihe twakoraga ariya amasezerano asuranse yari 61 ndakeka birengaho ibiceri noneho amasezerano avuga yuko tuzamuhereza asuranse y'umwaka n'igice kuko asuranse agitanga asuranse y'umwaka n'igice kabaherezaga asuranse y'umwaka umwaka warangira bakaza bagafata asuranse ya 60 abenshi rero bafite icyo kibazo ni abantu bari gufata amasuranse arangiza ya 60 ayo mezi atandatu arangiza bo bayashyizemo deja asuranse yarurije ariko ntabwo bigezeho kugisha inama kuri asuranse ngo buhurize twebwe niba twaragombaga kwishyura 46 by'ayo mezi atandatu niyo dutanga noneho harengaho tuvuge wenda niba harengaho ari 26 ayo ngayo umusari niwe uza akayishyura twebwe rero turagenda tukishyura mbere ayo 46 amasuranse yarangiye tutiriwe tunahamagara umumotari iyo tubonye asuranse zirangiye niba ari moto wenda tuvuge ijana zarangiye uyu munsi yohereza kuri asuranse ya radiyanti nabo barayizi aho bajya gufata amasuranse kohereza n'amafaranga y'ayo masuranse twemeye gutanga noneho umumotari we akagenda agatanga amafaranga aburaho bakamuhereza asuranse atayafite araza kuri biro akagaragaza ikibazo afite ati wenda ngewe asuranse yarangiye kandi hariya ntabwo bari bumwe asuranse ntatanze aburaho nibwo tumufasha akomeza bagenera ubutumwa ko mu gihe hari ugize ikibazo mu kwishyura ubwishingizi aho kwishyura umuhanda nta bwishingizi bakwegera ikampani bakorana ikabibafashamo Janvier Kamanzi Semigabo BTN TV umujyi wa Kigali naho ikigo cy'igihugu gishinzwe ibidukije rema kiratangaza ko ikibazo cy'abaturage babangamiye na byinshi ibikorwa by'uruganda rwa Semerwa baturiye mu karere ka Rusizi murenge wa Bugarama bitarenze amezi atatu ngo kizaba cyashakiwe umuti kigakemurika kandi ku buryo burambye Kevin Christian akomeza
Nyuma y'inkuru BTN TV twabagejeje y'abaturage baturiye uruganda rwa Simerwa ni mu karere ka Rusizi mu murenge wa Bugarama, aho bavugaga yuko batewe inkeke n'uru ruganda bitewe n'isima zibatumukira ku myaka, ibintu byatumaga bateza kuko imwe yapfaga ikiri ururabo, iyindi kitwa n'amazi yarekurwaga n'uru ruganda yabaga yamaze gukoreshwa mu gihe cy'ijoro, aho hari n'imirimo imwe yarengewe igahinduka nk'ikiyaga, aho aya mazi yanabatwaraga ubuzima bw'abantu. Aba baturage baje kwishyira hamwe maze bandikira ikigo cy'igihugu gishinzwe ibidukikije, Ministeri y'ibidukikije akarere ka Rusizi, ndetse na Ministri w'ibidukikije Dr. Mujawamariya Jean d'Arc, icyo basabaga kwari ukuba hakorwa ubugenzuzi ku mibereho y'aba baturage bavugaga ko itanifashe neza bitewe n'indwara z'ubuhumekero barwaraga umunsi ku wundi kubera ivumbi bahumeka rya buri munsi. Umukozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibidukikije Rema Jacques Nsengiyumva kuri mikoro za BTN TV yatangaje ko iki kibazo cy'aba baturage koko bakigejweho kandi bakaba bari kukigenzura, aho yijeje yuko ku bufatanye bw'inzego zibanze ubuyobozi bw'uru ruganda rwa Simerwa hari gukorwa inyigo igaragaza ibibazo bityo hakarebwa ikikwiriye gukorwa. Akaba yatangaje ko bizakemuka nibura mu gihe kitarenze amezi atatu. Abaturage baturiye uruganda rwa Simerwa mu Bugarama kuko bandikiye inzego zinyuranye, natwe baratwandikiye batumenyesha ikibazo kijyanye n'ibibazo batezwa n'urwo ruganda. Bimwe muri ibyo bibazo rero harimo ihumana ry'umwuka bahumeka, bavugaga ko kandi hariho urusaku rukabije. Ikindi ngira ngo bagaragaje berekanaga amazu yasenywe n'ibyo bita vibrations ziterwa n'amamashini y'inganda. Ibibazo rero twarabikurikiranye, abakozi bacu basuye uruganda baganira n'abaturage, baganira n'abatekinisiyen na bene uruganda. Ndibuka ko tujyayo twasanze icyo gihe barimo basimbuza ibyo bita airbags filters, ni ibikoresho bikoreshwa bigabanya umwuka wanduye ujya mu kirere. Icyo gihe uruganda rwari rucecetse ntirwakoraga. Icyo gihe hashize igihe ngira ngo kugeza no muri iyi minsi, aho bashyiriyemo airbags filters, abaturage ntibongeye gukomplaininga ku bijyanye n'ihumana ry'umwuka. Ariko hari ibibazo binyuranye, kuko ibibazo biri hariya si ihumana ry'umwuka gusa, hariho n'ibibazo biri mu mateka y'amazu yabo yazegeye kubera imitingito, imbaraga z'imoteri z'amamashini akoreshwa mu nganda. Icyo rero urwego rw'igihugu rushinzwe kurengera ibidukikije REMA rwakoze ni uko rwasabye ko hakorwa ibyo bita environmental audit, ni inyigo y'ubugenzuzi ku bijyanye n'ibidukikije birebana n'uru ruganda, harimo izo vibration, harimo urwo rusaku, harimo n'iyo myuka iva mu ruganda ihumanya ikirere, kugira ngo yaba nyiri uruganda, yaba abaturage, yaba natwe inzego zifata ibyemezo tumenye ngo status y'uruganda imeze itya mu bijyanye no guhumanya ibidukikije. Iyi nyigo rero ndumva yaratangiye, irimo irakorwa, izarangira itanze ishusho ngari y'iby'uruganda rugomba gukora kugira ngo impaka ziri hagati yarwo n'abaturage zigabanuke. Izarangira kandi ifashije impande zombi, yaba abaturage, yaba n'uruganda, yaba n'inzego za leta zinyuranye zishinzwe kurengera inganda no kurengera ubuzima bw'abaturage. Iyi ngingo ubundi ntitinda, inyigo yakoreshejwe n'umushoramari ariwe nyiri uruganda rwa Simerwa. Twe tuba turi hafi aho tujya inama y'ibigomba kwitabwaho n'uburyo bigomba gukorwa, ariko igihe ntigikwiye kurenza amezi atatu, ariko si nkigena kuko ni kontra iri hagati ya expert y'impuguke n'umushoramari. Twe turi aho tubafasha. Ngo n'ibibazo by'amazi abaturage bagaragaza uruganda rusohora mu gihe cy'ijoro nabyo bizaba bikomeye mu byose, cyitwa environmental aspects z'uruganda aho rutuye zizarebwaho, amazi, urusaku, umwuka na vibrations.
Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'uru ruganda kugira ngo tumenye koko imiterere y'iki kibazo naho gahunda zigeze, ariko n'ibyadukundiye badusabye kubabwira imiterere y'ikibazo, ariko kugeza ubwo twakoraga iyi nkuru ntacyo bari bakadutangarije. Ubwo twavuganaga n'umuyobozi w'akarere ka Rusizi bwana Kayumba Ephrem yari yatwijeje ko bitarenze ibyumweru bibiri ikibazo cy'aba baturage kizaba cyakemutse. Twumva rero igihe kitarengeje ibyumweru nka bibiri tuzaba twabonye igisubizo cy'uburyo kibazo. Gusa mu nkuru yabanje ubuyobozi bw'uruganda rwa Simerwa ntago bwemeraga yuko iki kibazo bukizi, nyamara mwibaruwa BTN TV ifitiye kopi igaragaza yuko aba baturage babimenyesheje uruganda rwa Simerwa muri iyi baruwa. Ibarushimwe biho iki Kevin Christian, BTN TV mu karere ka Rusizi. Tuvuye Rusizi reka tugaruke Nyarugenge, aho Nyakabanda mu rugo rw'umuturage habonetse igisasu cyo mu bwoko bwa grenade. Iki kikaba cyabonwe n'abaturage barimo bakusanya amabuye yo kubakisha, bahita bahamagaza inzego z'ibanze. Iyi nkuru ni ndehe reference papi ni nandi gukuramo amabuye hariya yo gusasa hano ku muryango, ndakibona ariko sinayinsanzwe nkizi. Ubwo nahisemo mugara mugenzi wanjye araza nyine ndakimwereka. Iki gisasu cyo mu bwoko bwa grenade cyabonetse ahagana saa 3 n'igice bishyira saa 4 z'amanywa kuri uyu wa mbere mu kagari ka Nyakabanda ya kabiri mu murenge wa Nyakabanda ho mu karere ka Nyarugenge. Mushoza Zakaria niwe nyiri uru rupangu, nubwo atari uhaba kukakodesha ariko akaba yari arimo gukurikirana imirimo y'isanwa ry'inzira zijya muri uru rupangu. Atubwira uko kino gisasu cyabonetse. Umwana mpamagaye nicaye hariya, urabona ko turimo barimo bashaka hariya amabuye kugira ngo turebe uko utuntu twakora amazi ye kujya amanuka ajya gusenya umuhanda w'abandi. Noneho rero umwana arakibona uriya barimo gukora hano, nuko baramugara bati ngwino urebe. Ndaza ndeba dusanga nyine bo bakibonye mu kanya, nanjye narampamagara kuza kureba. Ntabwo nabimenya kuko tukibonye nuko nguko nta kundi nabimenye. Iki gitaka cyari kimaze igihe kingana iki hano kukireba? Nawe niko tuyora mbona ko kigaragara ko gishaje iki sasa. Ibyatsi rero ni ibishingwe, urabona bageretse hejuru y'amabuye twasaguye dukoresha hariya muri biriya byobo naho twagiye dukora. Bimaze nk'igihe kingana iki bino bitaka birunze hano? Bitaka amabuye na amaze igihe, amaze nk'imyaka hejuru y'inde, kuko twebwe nk'uwo barimo hano bamazemo imyaka 5. Ubwo rero mperuka hano tuhakoresha dukora ariya mabeto n'ibyobo by'amazi, ibi ni ibikoresho ariya mabuye twakoreshagamo byose naho twagendaga dusana mu nzu. Ubwo ni ukuvuga ngo rero ibayibonye muri biriya byatsi byo hejuru y'amabuye. Amayobera natwe ni amayobera, kubera ko urabona bampamagaye gutya ngo ngwino urebe, nanjye ndaza ndareba. Nsanga ni igisasu, ndababwira nti ubwo nta kundi ni ukuhamagara abashinzwe umutekano bakaza bakareba. Umwe mu bakozi bari barimo gukora imirimo yo gushaka amabuye yo gusasa hasi kugira ngo hamenwe sima avuga ko kino gisasu yakibonye akabanza kugifata mu kiganza ngo akitegereza icyo ari cyo, ubundi akarambika hasi akabaza abantu icyo ari cyo, bamubwira ko ari igisasu agahita atabaza. Ni nandi gukuramo amabuye hariya yo gusasa hano ku muryango, ndakibona ariko sinayinsanzwe nkizi. Ubwo nahisemo mugara mugenzi wanjye araza nyine ndakimwereka. Ni kugifata nakibonye ndagifata ndareba nsubiza hasi mbona ni ikintu ntazi, mpita nyine njya guhamagara mugenzi wanjye ndamubwira nti ese kino kintu ni igiki? Bivuze ngo abanje no kukitegereza ufite mu biganza? Ni ukuvuga ngo nabanje kureba nyine ntarebye mpita nsubiza hasi. Kubera nabanje kwitegereza nyine mbona ni ikintu ntazi nasanzwe nzi. Bamwe mu baturage birinze kuduha amajwi n'amashusho yabo bavuga ko muri uru rupangu ngo bumva ko harimo umusore witwa Demobe bakeka ko ariwe warazanye iki gisasu. Ibi byatumye tuvugana na Leopolo ari nawe ukodesha muri uru rupangu, mu busanzwe ngo akaba ari umuganga. Kuba hari umudemobe wabuba muri kino gipangu atubwira ko ari umwana muto wahabwe kano kabyiniriro, naho ubundi nta n'ukora igisirikare urangwa muri uru rugo. Demobe ni umwana w'umukozi wo mu rugo, nuko barimo yunda nyine
Mwakeka iki gisasu cyaba cyaravuye. Ntabwo mu byukuri ntabwo namenye ko cyavuye kuko twe dutse muri iyo nzu n'abatanga. Tumazemo imyaka igera kuri ine. Ingahe? Iragera kuri ine. Mu byukuri rero ntabwo naranyoye. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nyakabanda bwirinze kugira icyo budutangariza kuri iki gisasu, ndetse ubwo twakubukaga inzego z'umutekano zari zikirindiriye abafite ubumenyi mu gutegura ibisasu ngo babasha gukura kino gisasu muri uru rugo. BTN TV mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. Tuvuye mu mujyi wa Kigali twerekeje mu ntara y'Amajyepfo ho muri Sagoriti yarafite imyaka 20 yitabye Imana nyuma yo kuyahuza umuti w'icyo dusimba two myaka uzwi nka roketi nyuma yo kurwana n'umugabo we ngo inshuro ebyiri bapfa ko umugabo we yaracuritse n'inshoreke ndetse yakaza no kumusanga mu rugo ihereranye n'iyo nshoreke. Byabereye mu karere ka Ruhango murenge wa Ruhango hazwi nko ku Muyange. Iyi nkuru ni ya Mahoro Samson. Kuva mwaka w'ibihumbi 2021 watangira, BTN TV yabagejejeho inkuru z'imfu zidasobanutse zakunze kugaragara mu karere ka Ruhango. Bidateye kabiri kandi bongeye kumvikana inkuru y'urupfu rw'uwitwa Umulisa Goretti imyaka 20 witabye Imana nyuma y'amakimbirane yari amaze igihe agirana n'umugabo we bari barashakanye witwa Noheli. Nyuma yo kurwana inshuro zirenga ebyiri bapfa inshoreke y'uyu mugabo witwa Noheli, ngo yaje gufata umwanzuro wo kunywa umuti wica udusimba two mu myaka witwa Roketi maze yitaba Imana. Ubwo BTN TV yageraga mu irimbi y'irwoga ahazwi nko kwa Zimurinda aho nyakwigendera ashyinguwe, abaturanyi b'uyu nyakwigendera badusanuye uko byagenze kugeza yiyahuye. Njyewe nkimara kubyumva numvise ko umwana yagiye mu bitaro kubera yuko yarwanye n'umugabo bapfa ubusambanyi, niko nabyumvise njyewe. Bano bamaze kurwana ariko nyine bapfa nyine inshoreke nyine ubwo byari byo byose ntiyari yahaje. Noneho ubwo arara mu bitaro ngo ararimba. Noneho bukeye ubwo umwana yarayemo bukeye baramusezerera arataha. Maze gutaha abwira mukuru we ati ngiye nyihera amafaranga 500. Arangije aragenda agura imyembe barataha bagera mu rugo asanga ngo harakinze. Arangije ngo hashize umwanya ngo aragenda abwira nyirabukwe. Ibyo ni nyirabukwe wabimbwiraga. Yaramubwiye ngo ntureba Noheli ngo ko bya bindi nakubwiraga ari byo ari impamo. Arangije rero ubwo ngubwo barongeye bakora imirwano nyine urabyumva. Bakomeza bavuga ko ngo kuba uyu mugore yiyahuye ishingiye ahanini ngo kuko uba umugabo we yari acuditse n'inshoreke, ngo kandi umugore we yari amaze iminsi abibwirwa. Abaturanyi babwiye BTN TV ko ngo nyuma yo kujyanwa mu bitaro inshuro zigera kuri ebyiri yarwanye n'umugabo we, yaje gufata icyemezo kigahetse maze anywa umuti wica udusimba two mu myaka witwa Roketi na wabaye intandaro y'urupfu rwe. Baje kutubwira ngo yafashe igare ngo ajya kugura mu butansi rebe ikintu yazize. Yarambwiye ati ahubwo yanyweye simakombe. Ndeza amafaranga turayohereza twakoze ibishoboka byose ndayohereza ntacyo mfana nabo bombi ntacyo dupfana, ariko nakoze ubutabazi nkweye ngo Roketi kubera yuko yarwanye n'umugabo bapfa ubuhabambega. Musaza wa nyakwigendera aganira na BTN TV ngo nyuma y'ishafu rikomeye ndetse no kubabazwa n'umugabo babanaga, mushiki we yaje gufata icyemezo cyo kwiyahura. Yishwe nuko yaba yaranyweye umuti wica kwa muganga batubwiye ko yishwe na simakombe. Ikibazo kikaba cyari cyabaye ubwabo mu rugo rwabo, ariko akaba arajemo impamvu y'uko yaba yaramusanganye n'undi mukobwa bikabakurizamo ubwere bwo kuba barwana, ndetse bikagaragara ko yagize umubabaro ndetse n'agahinda yamusanganye. Gusa ukuntu twabyakiriye twababaye kuko tutamenye ko uwo mwana kwiyahura kwe icyabimuteye by'ukuri, kuko n'umugabo we ntabwo twabashije kubiganiraho kuko nawe yari ari mu gahinda kenshi. Amakimbirane yabaye n'uwo mukobwa bamusanganye niko kugirana ikibazo n'umugabo we bimukurizaho ubwe bwo kuba yabasha kumwa n'uwo.
umubyeyi ubyara Noheli ariwe nyirabukonya kwigendera gana na BTN TV yatubwiye ko ngafite agahinda kenshi nubwo bwose yemeza ko umukazana we yanyweye sinekombe mu bwoba bwinshi wabonaga avuga nk'ukingira ikibaba umuhungu we dore ko yabwiye BTN TV ko ngo umuhungu we yatigeze amukubita kandi abaturanyi be batubwiye ko barwanye inshuro zigera kuri ebyiri nyirabuko rwose ku buryo nanagerayo njye ku isaha ibyo kurya ntabibonye n'agahinda n'iki nuko mfite nk'umukeye ubwo hari nimugoroba ariko twavuye kwa muganga nyine avuze ngo kubera ubwo nimba bakiranye bakarwa na simbizi hari nimugoroba mu buzima busanzwe nta nubwo bajyaga banavuganaga nabi bahingaga bagahingura bagakora uturimo twabo two mu ngo zabo ntabwo bigeraga bavugana abaturage bagane na BTN TV bagira inama bashakanye ngo ko mu gihe cy'amakimbirane umwe yagaciriye undi bugufi dore ko ngo kureba nayo ngo byatumwe umwe afata icyemezo kigayitse nk'icyo nyakwigendera afashe cyo kwiyahura ikintu umuntu yatangaho inama nuko igihe abantu bagiranye utubazo nk'utwo ngo tushobora kuzana ifu umwe yababererekeye undi gato akajya ku ruhande nicyo mbona iyo abantu bakomeje kureba na ingo kandi barakaranije rimwe na rimwe ushobora umwe ashobora gufata icyemezo cyo guhitana undi kandi umwe agiye ku ruhande akabanza agashira uburakari byashobora koroha BTN TV yagejeje kuvuga n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ngo tubabaze byinshi kuri inkuru ariko ntibyadukundira ndetse tubariza n'ubutumwa bugufi nabwo ntibabusubiza mu gihe bazatwitabira tuzagaruka kuri iyi nkuru ngendera muri Sagoreti wapfuye yiyahuye anyweye umuti wa roketi amakimbirane mu miryango ni kimwe mu bikomeje kuviramo benshi gupfa kandi abenshi bagapfa biyahuye nyakwigendera muri Sagoreti wiyahuye yari akiri muto dore ko yavutse mu mwaka 2001 namaze amezi 7 gusa abana na Noheli nk'umugabo yitabye Imana na mwana babyaranye nyakwigendera Imana imwakire mu bayo mwirinde igirwaga ahazwi nko kwazimurinda mu karere ka Ruhango BTN TV yari habaye nge ndi Mahoro Samson Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihayire muri iturize ubeho shop niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa rinjete amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye bagufitiye bibero nziza cyane amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze muri turize ubeho shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara by'akarusho ni twebwe duhagarariye pampa na rinjete bya iturize baby izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buhisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafiritiri eshatu z'amazi dusanga mu gihe wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Relax phone. Relax phone ni matora nkurangira amba bizira guhombana kuberereme ryashimwe ubuziranenge ni ya yindu ryamahuka butandukanye n'amavunane ukazahiraga n'ubuvivi nawe gura relax form mucukubiri n'ibibazo by'umugongo kandi ku giciro kitakugoye erega burya mu buzima ndi waramba utaruhutse kandi kuruhuka nyakuri ni ukuryama ugasinzira ukavimvira wowe n'umuryango mukagubwa neza kuri relax form. Relax form ni mungano zose into nini nibitewe n'amahitamo yawe mwe mugiye kurushinga rero muramenye mu majyambere nti hazaburemo matora ya relax form ejimbavu zidafatana n'imbaho uboshye abaryamiye umusambi bikavamo kukunenga cyangwa bakagusenda uzeze kudashishoza matera za relax form murazisanga mu gihugu hose ariko kurangura ni nyabugogo inyuma y'amashyirahamwe mwana hamagara kuri 07 788 143 cyangwa se 07 788 164 2028. Muraho neza
bazaniye amakuru meza. Wari uzi ko ushobora kuba wahaha aho uri hose mu gihugu, hanyuma tukabikugezaho mu gihe gito cyane. Nta kindi bigusaba, ushobora kuba wadusura kuri website yacu kuri www.ahupa.net cyangwa se ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero iri hasi, ubundi ukihahira kandi byoroshye cyane. Twandikire hanyuma tubikugezeho aho uri hose. Mu rwego rwo gukomeza kwirinda no gukumira ingaruka ziterwa n'ibiza, Minem irasaba abaturiye inzira z'amazi na za ruhurura hirya no hino mu gihugu kwirinda kujugunyamo imyanda, kuko bitera izo nzira z'amazi kuziba bigateza imyuzure yangiza byinshi. Abaturiye izo nzira z'amazi kandi barasabwa kuzisukura buri gihe bavanamo imyanda, ibitaka n'isayo. Abaturiye ruhurura n'inzira z'amazi baranasabwa kurinda abana kuzegera, ni mu rwego rwo kwirinda impanuka. Inzu Samsung yabazaniye iduka benshi bifuzaga. Muri Samsung 250 niho honyine urasanga telefoni ishobora kugwa mu mazi ikamaramo amasaha atandatu, kandi wayivanamo igakora nta kibazo na kimwe. Hagira uhasanga amahitamo muri za Samsung zimenyerewe nka Samsung S20 Plus, Samsung Note 10 ndetse na Samsung S10 Plus. Ntucikwe kandi na telefoni za Samsung ziri kuri promosiyo nka Samsung A20s. Nawe ukunda iPhone, muri Samsung 250 uhasanga amoko yose ya iPhone original, harimo iPhone XS Max, iPhone 11 Pro Max. Akarusho kandi muri Samsung 250 nuko ari wonyine usanga accessories zizi telefone za original. Samsung 250 ni mu muturirwa wa Kigali City Tower ku muryango wa 17 ahateganye na Tedemir. Uzahabwirwa n'amabendera ya Samsung akuyobora. Hamagara 0788 34 93 94. Izi smartphone zose uzigurana na internet ya mango ya 4G y'ukwezi kose. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Asante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni makuru yacu rekati yakomeze ku makuru avuga ku ndwara ya COVID-19 hano mu Rwanda. Uyu munsi Minisiteri y'Ubuzima tariki 11 mutarama 2020 itangaje ko uyu munsi abonetse abarwayi bashya ba COVID-19 154 muri rusange amaze kuboneka hino ndwara mu Rwanda ni 9784. Uyu munsi nta murwayi n'umwe wakize, abamaze gukira muri rusange ni 6974. Uyu munsi kandi hitabye Imana abarwayi 4, abamaze kwitaba Imana muri rusange bageze ku 124. Muri abo barwayi 4 bitabye Imana harimo abagore babiri b'imyaka 45 ndetse na 73, umugabo w'imyaka 70, bose batuye i Kigali, kamo kandi umugabo w'imyaka 86 utuye mu karere ka Rulindo. Imana ibahe iruhuko ridashira. Abakirwaye bakiri mu bitaro ni 2386. Naho mu barwayi 154 babonetse uyu munsi harimo 88 bo mu mujyi wa Kigali, hakabamo Gisagara abarwayi 11, Gicumbi naho ni 11, Huye n'abarwayi 10, Rwamagana 9, Karongi 6, Nyagatare 4, Musanze 3, Rubavu 3, Rusizi 2, Kamonyi 2, Bugesera 2, Muhanga 1, Rulindo 1, Nyabihu 1. Bose hamwe bakagenda bakaba abarwayi 154 babonetse uyu munsi. Dukomeze twirinda indwara ya COVID-19 twubahiriza ingamba ndetse n'amabwiriza duhabwa n'inzego z'ubuzima. Tukomereza amakuru yacu mu ntara y'Amajyaruguru, aho umujyi wa Musanze mu gihe urimo kwaguka, abatuye mu nkengero zawo baravuga ko bakomeze guhangayikishwa n'uko ubutaka bweraga imyaka burimo kugenda bwubakwamo imiturirwa yo guturamo. Bakavuga ko ibingibi mu misiri imbere bishobora kuzagira ingaruka ku musaruro bari basanzwe bakura mu buhinzi. Gaston Nirembere arakomeza.
umujyi wa Musanze nk'umwe mu mijyi yunganira umujyi wa Kigali uragenda waguka umunsi ku wundi ari na kusatira ibice binini by'icyaro byari bisanzwe bikorerwa mu bikorwa by'ubuhinzi mu mirenge ikikije uyu mujyi aharimo kugenda hazamurwa amazu mu butaka bwari busanzwe buhingwa kandi burumbuka abatuye muri ibi bice bakaba bavuga ko nubwo umujyi urimo kugenda waguka mu myubakire ariko nanone ngo bafite impungenge ku igabanyuka ry'ubutaka buhingwa kandi burumbuka burimo kugenda bwubakwa mu mazi atandukanye mu rwego rwo kwagura uyu mujyi aho twahingaga bahujuje amazu ubundi hari ikibazo kuko uri kubona umujyi rwasatiriye mu giturage igiturage twahingagamo byararangiye ubu kubona umusaruro nta kigende ko ntaho aho twahingaga bari kubaka amazu aya mazu ejo hazaza niba ariyo tuje turajya nta wamenya niba ariyo tuzarya nta wamenya ikibazo gikomeye cyane nyine urabona iterambere ryaje ubu ngubutaka bwo guhinga ndabwo amazu gabaye menshi bari kuyubakira gusa ndabyo guhinga bagikeneye ni ikibazo gikomeye nawe uri kubibona ikibazo ni uko aho guhinga hari kugenda habura kubera iterambere ry'amazu tubona ahantu dutuye nk'ibyaro dutuyemo badusatiriye aba baturage baravuga ko inzego z'ubuyobozi ziramutse zidakoze inyigo ihamye kuri iki kibazo ngo bishobora kugira ingaruka mu minsi iri imbere cyane cyane zijyanye n'igabanuka ry'ibiribwa byaterwa n'uko ubutaka bwahingwaga kandi busanzwe burumbuka bwagiye bwubakwa nk'amazu ni ikibazo gikomeye ni inzara izakurikiraho ariko icyo gihe inzara yo ni twewe nka rubanda rugufi izageraho ni inzara nka rubanda rugufi icyo koze njyewe icyo mbona abakire cyane ko iterambere ari iryabo ndetse n'utwo dufite bakatugura twe tukagenda dusa n'abimura ibirindiro bari kutwirukankana njyewe ku giti cyanjye mbona nk'igihugu gishobora kuzasigaramo abakire bafite amafaranga ibintu nje mbona ari ibingibi nibyo gukurura inzara kuko ntabwo tuzahinga hejuru y'amazu guverineri w'intara y'amajyaruguru Gatabazi Jean Marie Vianney mu kiganiro aherutse kugirana n'itangazamakuru yavuze ko iki kibazo cy'umujyi wa Musanze ugenda waguka ari nako ugenda usatira ubutaka buhingwa kandi burumbuka ngo ari ikibazo kiriho ariko kigiye guhabwa umurongo harimo ko abashaka kubaka bajya bubaka bajya hejuru mu rwego rwo kuronereza ubutaka buhingwa naho ubundi ngo bitabaye ibyo byazateza ibibazo mu bihe biri imbere Musanze irera turamutse turetse abantu ngo ntibubake uko bishakira umujyi wa Musanze ushobora kuva aha ngaha ukaje ukabageza mu muri shingiro ushobora kuva aha ngaha ukageza muri Gacaca yose ukabirarangiye n'abari mu bikorwa by'ubwubatsi n'abo banyamakuru inkuru zo ku myubakire mudufashe gukangurira abaturage kubaka mu midugudu kubaka bajya hejuru kubaka barengera ubutaka kuko ejo neza ubundi dushobora kuzajya gutya tugasanga dufite amazu meza hirya no hino ariko tudafite aho guhinga icyo gihe abana bacu bazadukomokaho bazagira ikibazo cy'ibibatunga niyo mpamvu dusaba ko abantu bubaka bazamuka hejuru noneho ahari hasigaye amazu ashaje magufi yayo hasi agasemwa akajyaho amazu mashaka nubwo abo baturage bavuga ko bishimira iterambere mu myubakire ijyanye no kwagura umujyi wa Musanze ariko kandi ngo ababishinzwe bakagombye gushyiraho igenamigambi rihamye ry'iterambere mu myubakire ariko ritabangamye ubutaka buhingwa kandi burumbuka busanzwe bubyazwa umusaruro utunze abaturage bo hirya no hino mu gihugu Gaston Nirembere BTN TV makuru yacu reka tuyakomeze ku makuru ari kuvugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda turahera mu gihugu cy'Ubugande mu gihe buri minsi itatu gusanga muri Uganda ubu ni nk'ari minsi ibiri haba amatora mukuru w'igihugu Facebook yamaze gufunga konti zamwe mu bayobozi biri mu ishyaka rya NRM riri ku butegetsi bashinja rero gukoresha izo mboga mu guhuma amaso abaturage ku bijyanye n'amatora azaba ku wa kane w'iki cyumweru tariki 14 ni ubwo amazina y'abayobozi bafungiye konti atatangajwe ubuvugizi wa Facebook mu bihugu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara yitwa Kezia Animado yabwiye ibiro ntaramakuru bya Faransa AFP ati muri uku kwezi twafunze imbuga nkoranyambaga za Facebook muri Uganda zagaragaje imico idahwitse igamije guhuma amaso rubanda bijyanye n'amatora abashyikiye Perezida Yoweri Kaguta Museveni bo bashinja urubuga rwa Facebook na Twitter kwibasira ishyaka rya NRM witwa Don Wanyama ku cyumweru yanditse ku rukuta rwe rwa Twitter
ati bagomba gufungura imbuga bafunze ejo n'uyu munsi. Yasabye ikigo cy'igihugu gishinzwe itumanaho muri Uganda kugira icyo gikora maze bakongera bagahabwa rugari. Hari abashyikiye Museveni bavuga ko imbuga zabo bayobozi zafunzwe bisabwe n'abarwanashyaka ba Bobi Wine uri mu kandida bashaka intebe y'umukuru w'igihugu. Kugeza ubu Bobi Wine ntacyo aratangaza kuri ibi ashinjwa. Hashize igihe rero hari umwuka mubi muri Uganda aho batavuga rumwe na leta, ibintu birakwibasirwa ku isonga y'abagiye bagaragaza guhohoterwa. Harimo Bobi Wine ufite benshi mu rubyiruko bamushyigikiye. Mu gihugu cya Indonesia nyuma y'iminsi ibiri habaye impanuka y'indege haracyabona mu nyanja bimwe mu bisigazwa bivugwa ko ari ibya Boeing 737-500 ya sosiyete Sriwijaya Air yaburiwe irengero nyuma yo guhaguruka kuri uyu wa gatatu. Iyi ndege yari itwaye abagenzi 32 yaburiwe irengero ubwo yari igiye mu mujyi wa Pontianak uburengerazuba bw'intara ya Kalimantan muri Indonesia. Bivugwa ko yabuze mu ikoranabuhanga rigenzura indege nyuma y'iminota ine gusa ihagurutse. Nyuma yaho ibimenyetso by'agasanduku k'umukara bigaragaye muri metero 26 z'ubujyakuzimu mu nyanja ya Java. Ibikorwa byo gushaka ibisigazwa byo kuri iyi ndege birakomeje mbere y'uko ngo bitwarwa n'amazi. Abatabazi bagera ku 2600 ndetse n'abasirikare ni bo bari muri aka kazi ko kugerageza kuzana ibisigazwa ndetse n'akazi gakomeye ko guhuza ibice by'imibiri y'abantu 62 batikiriye muri iyi mpanuka, aho bari no kwifashisha ibimenyetso bya ADN by'abo mu muryango yabo. Baguye muri iyi ndege harimo ngo n'abana 10 harimo batatu bari munsi y'imyaka 3. Baracyashakisha rero agasanduku k'umukara kugira ngo bamenye icyatumye indege ihindura icyerekezo nyuma gato y'uko yari ihagurutse i Jakarta. Impanuka ije ikurikira indi yabaye muri iki gihugu umwaka wa 2018 ya Boeing ariko yo mu bwoko bwa Max 737 ya sosiyete Lion Air yahanutse rero hashize iminota 12 yivuye mu rwa mukuru Jakarta yihitanye ubuzima bw'abantu 189. Bari bayiri mu indege yaburiwe irengero ni Boeing rero 737-500. Ubwo ndavuga kuri inshuro yari imaze imyaka 26 ikozwe. Umuyobozi mukuru wa Sriwijaya Air yavuze ko iyo ndege yahagurutse nta kibazo na kimwe ifite. Naho abaturage bo mu mujyi wa Jerusalem mu gihugu cya Israel bongiye kwirara mu mihanda basaba minisitiri w'intebe w'icyo gihugu Benjamin Netanyahu kwegura bitewe n'uburyo ngo atabashije guhangana n'ikibazo cya COVID-19 ndetse akaba asanganywe ibirego mu nkiko bamushinja ruswa n'itonesha. Amagingo y'igihugu cya Israel kiri muri gahunda ya guma mu rugo yayo ku nshuro ya gatatu, kikaba kimwe mu bihugu byashyizweho guma mu rugo inshuro nyinshi yanatumye amashuri afungwa muri icyo gihugu. Abaturage bavuga ko kuba iki kibazo gifite ubukana bungana gutya mu gihugu cyabo ari amakosa akomeye n'uburangare bwa Netanyahu n'abafatanyije kuyobora, bakamusaba rero kwegura vuba na bwangu. Abaturage bazamuye ibirego nyuma y'uko n'ubundi Netanyahu asanzwe ari mu nkiko aho yagombaga kwiregura ku birego bya ruswa maze iminsi akorwaho iperereza, gusa kubera gahunda yagoma mu rugo urubanza rwe rukaba rwaregejwe inyuma. Israel ni kimwe mu bihugu byashyize imbaraga nyinshi mu kubona inkingo za COVID-19 aho imaze gukingira abaturage 20%. Iki gihugu kivuga ko gifite ubushobozi bwo gukingira abaturage bacyo bakeneye inkingo bitarenze wirirwa uyu mwaka. Kugeza ubu abarenga 199,332 maze kwandura icyorezo cya COVID-19 naho 3,395 indwara yarabahitanye. Inzego z'ubuzima mu gihugu cy'Ubushinwa tariki 11 Mutarama 2020 zatangaje ko umuntu wa mbere yishwe na COVID-19 mu mujyi wa Wuhan. Uyu munsi turi tariki 11 Mutarama 2021 umwaka uruzuye nyuma y'aho umuntu wa mbere yitabye Imana magingo ya 1,196,000 n'abantu 137 indwara imaze kubahitana kuri uyu mubumbe dutuye. Mu gihugu cy'Ubushinwa babashije guhangana n'iyi ndwara guhera mu kwa gatanu nk'uko umwaka ushize umubare w'abandura n'abapfa waragabanutse, ahubwo birushaho gukomerana ibindi bihugu. Ubushinwa n'ubwo ari indwara yatangiriye amaze kwandura ni 87,533 naho abitabye Imana kuva mu kwezi kwa gatanu umwaka ushize tariki 17 baracyari 4,334. Ni ukuvuga ko kuva mu kwezi kwa gatanu tariki 17 umwaka ushize kugeza magingo aya nta wundi muntu uritaba Imana mu gihugu cy'Ubushinwa. Kuva icyo gihe rero urumva ko ibintu byagiye barushaho kubifata neza. Itariki nk'iyi rero umwaka ushize Abashinwa bari bafite amakuru y'icyorezo ariko banaryumaho, bituma tariki 23 Mutarama umujyi wa Wuhan ushyirwa mu kato. Bivuga ko abaturage baciye muri humya ko kato aribo bagiye bakwirakwiza icyorezo abantu benshi batari bakagezeho amakuru. Uyu munsi Minisiteri y'Ubuzima w'Ubushinwa itangaje ko noneho impuguke mu by'ubuzima z'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS
zigomba gukora iperereza ku mavuno amavuko ya COVID-19 zigomba gusesekara mu Bushinwa kuri uyu wa kane tariki 14 Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus uyobora uyu muryango wa OMS yararutse gutangaza ko abajwe n'uburyo Ubushinwa buri gushyiraho amananiza ku mpuguke zigomba gutahura iby'indwara ikomeje gupfuka umunwa isi yose. Tugiye gufata akanya gato twamariza afatanyabikorwa turavayo twakira Jean Paul Dushime atubwira amakuru y'imikino aho aza kwibanda ku ikipe y'igihugu Amavubi. Muri iki gihe duhanganye n'icyorezo cya coronavirus turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex kuko Detrex ni antibacterial. Iyi sabune ya Detrex ni isabune ihendutse yo gukaraba igendanye n'ubushobozi bwa buri wese. Ni isabune ikoranwa ubuhanga buhanitse ndetse n'imiti yabugenewe ku buryo biyiha ubuhangange bwo kwica bakteri zose. Niyo sabune ya mbere leta yo gukaraba, si iyo gukaraba intoki gusa kandi kuko Detrex ni isabune yo koga kuri buri muntu wese mu byiciro byose, igafasha abayikarabye gusigarana umutuzo n'umunezero kubera impumuro yayo y'agahebuzo. Ihendutse ite? Iyi sabune ya Detrex turayisanga hirya no hino mu marimantasiyo za supermarket ndetse no mu mabutike atandukanye. Kubifuza kurangura mwahamagara kuri 07 788 3068. 02 turashishikarizwa gukaraba intoki n'amazi meza ndetse n'isabune ya Detrex. Uruhu rwawe rukeneye kwitabwaho by'umwihariko. Ubwoko bw'uruhu rwose waba ufite, urw'amavuta, urukanyereye cyangwa se urwaye ibiheri, tangira kurusiga Amara Extra Care. Ni amavuta akozwe mu bimera karimano bigera ku 9, atunganya kandi akarinda uruhu rukanyaraye, ururwara ibiheri hamwe n'urugira amavuta menshi. Aya mavuta mashya ya Amara Extra Care akaba afite ibintu bitatu by'ingenzi ku ruhu rwawe. Icya mbere ni uko yifitemo voka ndetse n'ubunyobwa bisigura uruhu rwawe rukeye kandi rusukuye by'intangarugero. Icya kabiri, yifitemo ibyatsi karimano birinda uruhu rwawe kurwaragurika maze ibiheri bigashira kandi ukagumana umutuzo. Icya gatatu, yifitemo ibihwagari ndetse n'ibindi bitunganya uruhu rwawe maze rukongera kuba rushya. Amara Extra Care, tangira kwita ku ruhu rwawe by'umwihariko. Dukomeze mu nzira y'iterambere na River Trading Limited. Ntibikiri ngombwa kujya kurangura imahanga ibicuruzwa bitandukanye bya Kenkayori. Ku bufatanye n'inganda zikomeye ku isi zikora ibyo bikoresho, River Trading Limited yabibegereje kandi ku giciro cy'inseko. Ni mu mujyi wa Kigali rwagati, munsi ya Hotel Gloria. Nubunane Tecno Yes Phone tubafitigiza gahebuzo. Ndavuga Come on 16S na Come on 16 Premier ikesha amafoto kubwa megapixel 64, ifata amavideo mu buryo bugezweho bwa slow motion. Tunagufitiye izindi nka Come on 15 na Come on 15 Premier, Sparks 5 na Sparks 5 Pro, Pouvoir 4 ibikumurira iminsi na yose n'izindi nyinshi. Abanyamahirwe bazatsindira ibihembo nka moto, amafrigo, televiziyo za furate, za smartphone ndetse n'imodoka nshyashya muri gahunda ya Noheri ishyushye na Tecno Yes Phone. Dusange mu mujyi rwagati hafi ya City Plaza, ahamanitse igitelefone cya Rutura cyanditseho Yes Phone, na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa MTN Center na Airtel Center. Uzibuke kandi gusaba ikarita iguhesha amahirwe yo guhatanira ibyo bihembo. Maxoline n'uruganda rukora amarangi meza y'akataraboneka nka Silicon Wall Master. Iri rangi ni ingabo ifasha inyubako izirinda ibiza byose byaba biva ku mvura, imirasire y'izuba cyangwa ibyonona inkuta byose. Inzu n'inyubako zanyu zose zikagira uburambe. Silicon Wall Master ni karite ikaba yujuje ibipimo mpuzamahanga kandi ibereye abanyarwanda bose. Uretse Wall Master, tubakora andi marangi atandukanye harimo Weather Guard, silk zitandukanye, amarangi yo kuri plafond n'andi marangi yo kudekora utasanga ahandi. Maxoline murayisanga muri Free Zone. Wanahamagara 0718 14 69 884. Maxoline.